Legend Baritazari. Ma? Baritazari. Wahe? No mu kihe gihugu? Ni legend. Ni legend. Nyamara kumenya ibintu byabaye yakoze. Nahise ngira gutya. Nako nayamanitse. Kuko kumirwaho byavuyeho. Kumirwa byavuyeho. Ndavuga ni uyu muntu akwiye ikamba ry'umugabo wabihize abandi mu gikorwa. Baritazari yaje bino bintu yakoze byahise bibera isomo. Leta nyine yahise yikangamo avuga ati ako 400 ni benshi bro, 400 ni benshi. Noneho ibaze abagore 400 nawe afite umugore we. Baritazari bamugiye. Noneho ikintu gitangaje yari minisitiri. Iki yakoze ingahe se? Ingahe? Ni iminota se? Cyavuga ngo yakoze nabangaye. Ni umunyabigwi mu gikorwa. Iwe umunyabigwi. Noneho we igitangaje cye akora anafata proof n'amavideo. Barabashyira mu nkiko. Baritazari we yivugiye ati nta n'umwe nigeze amfata. Ninde nashyizeho ingufu? Kandi n'amashusho yafashwe yabyumvikanye ati yewe yongeye gukora aza gufata akantu k'agasampo. Baritazari kosa yakoze ni rimwe. Na mukuru we bijya ngo twongeye gusoza ukurikiye Daily Dits Fisho Gicumbi. Wowe udahwema kudukurikira aho uri hose mu nce zose z'igihugu, mu majye babita abafana, fans. Abafana ni mu Kinyarwanda. Mu Kinyarwanda ni abakunzi, aha hakaba fans mu Cyongereza, mu Gifaransa. Mu Gifaransa numva ntari kubyumva. Nuko aho waba uri hose mu ntara zose zigize igihugu cy'u Rwanda, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, diaspora, umujyi wa Kigali, abari muri Guinea Equatoriale, habonetse legend. Habonetse legend. Biriya twajyaga twivugisha ngo gutya ngo umugabo ngo umwarimu ngo yafashe ngo umukobwa ngo w'abandi ngo agira gutya, ngo umwarimu ngo yafashe ngo umukobwa ngo bari barakoye ngo agira gutya, ngo ngaha ngo hehe na hehe, ngo umugabo ngo yaciye umugore w'inyuma ngo bakora gutya, ngo none ngo byagize. Habonetse legend. Legend Baritazari. Ma? Baritazari. Wahe? No mu kihe gihugu? Ni legend. Ni legend. Nyamara kumenya ibintu byabaye yakoze nahise ngira gutya. Nako nayamanitse. Kuko kumirwaho byavuyeho. Kumirwa byavuyeho. Ndavuga ni uyu muntu akwiye ikamba ry'umugabo wabihize abandi mu gikorwa. Wahize abandi mu gikorwa. Umugabo ni mu kihe gihugu ariko? Mu gihugu cya Guinea Equatoriale. Muri Afurika. Noneho ikintu gitangaje yari minisitiri. Iki? Yakoze ingahe se? Ingahe? Ni iminota se? Cyavuga ngo yakoze nabangaye. Ni umunyabigwi mu gikorwa. Iwe umunyabigwi. Noneho we igitangaje cye akora anafata proof n'amavideo. Baritazari yarategereje guhembwa. Umva ngo umugabo yasambanye n'abagore barenga 400. Ubu ni uko umutwe w'inkuru ivuga ngo harimo na mushiki wa perezida wa leta. Umugabo ni legend. Mumanikira amaboko Baritazari. Baritazari legend. Ng'umuyobozi w'ikigo w'ikigo cya Guinea Equatorial gishinzwe gukora iperereza ku mikoreshereze y'imari, Baltazar Ebanga Engonga. Yaranashinzwe ibintu by'uduceri, imari. Umuyobozi w'ikigo ni papa mukuru. Yafatanywe amashusho arenga 400 amugaragaza asambana n'abagore benshi barimo ab'abayobozi ndetse na mushiki wa perezida wa Guinea. Aho yakozemo arakina se, barigende barabwira kabisa. Noneho uyu munyamakuru umungejejeho ubu nahita amukubita. Ati ngo aya mahano, amahano ahese ni amahano yapfuye se. None ikintu gitangaje, Baltazar ejo yiriwe trending, atrendinga ku mbuga ahantu hose, nako ni ejo uyu munsi atrendinga ngo bamwe ngo Baltazar afungwe, abandi ngo acibwe ubugabo, ngo abandi ngo acibwe umutwe, abandi ngo yarahemutse, abandi ngo Baltazar, ngo Baltazar aragenda. Baltazar uzi ikintu yakoze? Yagiye ku rubuga rwe rwa X, Twitter, yahoze ari Twitter. Ngo I don't force anyone. Clear. I don't force anyone. Igisubizo gihwanye n'iby'amagambo avuga. Ndabyumva. Nta numwe nigeze mforusa. Nta nubwo bafite. Utagira ngo nahabye. Ni ayo magambo yose yasubijwe naho gasubizo. Ariko nibyo. Izo video se zigaragaza ko yafashe ku ngufu. Buriya byanyibukije buriya ingabo z'Ubudage muzigeze kujya kurwana n'iz'Uburusiya, ngo bamara amasaha 6 ngo bategereje Hitler ngo aze abahe n'impanuro zibajyana ku rugamba mbere yuko bagenda. Amasaha 6 yose bahagaze bafunze bategereje perezida. Uzi Hitler ngo aje kunavuze ngo go to Russia. Niyo speech ya perezida yabaye noye. Bamaze amasaha 6, bamaze amasaha bamutegereje, baha speech y'amasegonda 2. Go to Russia. Ashira 3. Go to Russia. Cyo gukora murakizi. Baltazar nawe ati nta numwe nigeze mfata mu gahato. Ibyo muvuga byose, ibyo bose barizanye. Ariko yavugishije imbuga. Yavugishije imbuga. Baltazar imbuga niwe ziri kuvuga gusa. Noneho bari kuvuga ati uyu ni legend. Noneho hari n'akantu nabonye abantu batangiye kuvuga bati se ntari akantu nabonye umuntu ari mu murenge ari kugira ati noneho uyu muhungu nijoro mu minsi mike naba ari gukora nibagera mu kabari Baltazar. Akabari Baltazar. Ubwo nakijoro nyine. Ndabyumva. Byahinduriwe izina. Nturumva? Yahinduye izina. Yahinduye izina. N'amateka nako. Yaretse amateka. Ndabyumva. Ngo umunyamakuru nawe ngo yakoze amahano. Yakoze amahano. Aya ni amahano. Ariko bimaze igihe. Ibyo byabaye nyine, izo video yazifasha haciyeho iminsi nyine. Ngo agenda afata ikimenyetso. Ikimenyetso. Kariya kanyagwe. Ikimenyetso. Kizibiti. Umva. Kizibiti. Ngo umugabo w'umuhanga mu by'ubukungu yakorwagaho iperereza ariwe Baltazar, aho yasanganywe video nyinshi CD muri telefone, CD iyo iri nashyize kuri noza ni projet CD nyinshi, hariho amashusho menshi amugaragaza akora imibonano mpuzabitsina n'abagore batandukanye hose, n'amafoto no mu maso hose. Urumva ngo aya mashusho y'urukozasoni yerekana Baltazar asambana n'abantu bafite imyanya ikomeye muri leta. Baltazar ngo apfura ngo twana ngo twahanga ejo hari n'uwiyahuye, umwe yahise yiyahura yamuriye akinyuma akabendova. Hako Baltazar afite imyaka ingahe buriya? Ni mukuru? Ni umuntu mukuru cyangwa ni nk'umusaza? Ni umuntu mukuru. Dore none se ubu Baltazar ni mukuru do. Amaye. Kubona Noneho hari abantu batangiye kuvuga ngo buriya ngo abagabo bafite uruhare mu bitondere ngo ku bagore babaroze, ngo baba baroze. Kandi nahise nibuka uwitwaga Kazungu Deni. Nawe ku bagore. Nawe ngo buri sibye ko we yari umugome, yagiraga agahita ngo anamwica. Ni serial killer. Ariko yabanzaga Uzi ko no kuri Google hariho serial killer Kazungu Denis, serial killer. Oya. Byanditseho. Nuko wumva n'abagore batandukanye ngo amashusho y'urukozasoni yerekana Baritazara asambana n'abantu bafite imyanya ikomeye, barimo umugore w'umuyobozi mukuru wa polisi. Baritazari ngenda mwita legend. Ni legend kabisa, birakwiye. Legend Baritazari, umukuru wa polisi. Ibaze ko uzi ko umukuru wa polisi agufasha niwe wagufunga, ariko ukavuga ati ndakwinjirira sha, ibyo wigize ufunga abandi. Akarenga akajya no kwa mushiki wande wa perezida, ngo na mushiki wa perezida wa Guinea Equatoriale, ngo abagore bagera kuri 20 b'abaminisitiri. Yazengurutse inzu yose. Ubundi aya babita kombine, bayita inteko nshingamategeko. Ubundi inteko nshingamategeko ya Guinea Equatoriale yose ni iyi, yose bari abagore ba Baritazari. Akabafata tese akabibumvisha. N'igitangaje n'igitangaje harimo n'umugore w'umuvandimwe we. Baritazari yari yarozwe. Harimo n'umugore w'umuvandimwe we n'abandi b'abanyacyubahiro. Ndabyumva nyine, ubwo yarazengurutse mu nyobozi abantu 400. Baritazari Ingonga, urumva avuga ko aya mashusho yasanzwe mu biro bye kandi yayafasha abifitiye uburenganzira. Ntabwo yabikoraga yihishe, uwo babikoranaga yavuga ati niba buriya hari ukuntu ngo abagore babwirana, mwumva nguriya mugabo uku kantu ka gutya atameze nabi. Ndabizi hari abagabo nyine baba bari none undi nawe akaza akamubwira ati ariko ngewe ko nkora ndabanza nkafata akavideo, ati ntari kunkorera. Ubwo nyine abagore bari babwiranye ngo abo bagore b'ibikomerezwa, urumva ngo bamusangaga mu biro, mu mahoteli n'ahandi hantu hatandukanye, harimo ku nkombe y'ibiyaga, kuri beach. Asobanukiwe ariko Baritazari. Muri aya mashusho y'urukozasoni yasakaye ku mbuga nkoranyambaga hari agaragaza uyu mugabo, kugira ngo uve noneho ko ari legend, muri biro imbere y'idarapo y'ibendera ry'igihugu. Hariho iki? Tambwira ko yashyizeho ifoto. Uyu mugabo hari igaragaza asambanira ku ibendera ry'igihugu. Byarakaje ubuyobozi bwa Guinea Equatoriale. Iyo kesi irakaze cyakoze. Imbere y'ibendera. Akomeza afite ikibazo. Ninde? Baritazari nta kibazo afite. Afite ikibazo. Ki? Ukunda ibintu cyane. Nzi icyo ni ikibazo. Ikibazo nyine. Imana yashyizeho ngo babikunde. Kuki? Uburyo wafata idarapo ukarishyira ugakora ibyo binaho. Wenda njye sinabikora. None se icyo ni ikibazo. Kubikunda ntabwo. Njye ntabwo mbikunda. Iki? Njye ntabwo ntuzarongore. Ntuzakora akabaritazari wenda. Akabaritazari? Wenda hari ukuntu Imana yavuze ngo mubyare mwororoke. Oya bikorwa mu rugero. Bikorwa nyine akose ko bajya bavuga ngo munywe mu rugero. Hakazaho gahunda ya tunywa lesi. Hari hazaho gahunda ngo mukore uncence. Cyane mwirinde. Mu rugero? Iyo baje mwirinde sida. Ntabwo ntabwo yarwaye. Baritazari arwaye iki? Urwembe. Ako Baritazari ni poroje afite. Nguyu mugabo wahimbwe akazina ka Bero. Bero? Bero. Bero se kubera iki? Si ubwa mbere yaketsweho kurongora abagore b'abategetsi, ariko si kenshi ibimenyetso byajyaga hanze. We bari bazi bavuga ati Bero Baritazari arazwi. Arazwi uriya. Ni umugabo mu gace. Ku bagore b'abandi. Asya atanzitse. Kandi hari abagabo bameze uko ku bagore b'abandi. Kumubona mpfa kuba azi ko ari nk'umugore w'undi muntu akahita atangira kumugenda. Hari n'abasore cyane kumva ko ufite agakobwa mukundana akahita yumva yakinjirira. Akahita yumva yakinjirira. Bariho ako nuvuga. Ngo amakuru avuga ko abo yarongoreye abagore bariye akarungu ku buryo bamwe bashaka kwihorera ndetse abandi bakaba babuze aho bacira na ayo bacira nayo bamira. Bari mu gahinda. Ako nagayi ako se. None se barihorera barita bajya ku mugore wa Baritazari. Baritazari afite umugore n'abana. Sinabonye ko ari umugabo akuze. Uruhara. Nese nabo kwihorera barita bajya ku mugore wa Baritazari. Nibihorera babafunge. Barabashyira mu nkiko. Baritazari we yivugiye ati nta numwe nigeze mfata. Ninde nashyizeho ingufu. Kandi n'amashusho yafashwe yabyumvikanye yewe iyo ngiye gukora aza gufata akantu k'agasampo. Baritazari kosa yakoze ni rimwe. Na mukuru we harya ngo bavuga ngo inkoko ntitoranya. Ngo vice perezida wa Guinea Equatoriale ngo yatangaje ko nimba nta byisi na seri bikoma niko bawita umugani. Umugani wabo nambwa nimwe na seri igikoma byose nyine gikiraho. Ngo vice perezida wa Guinea Equatoriale yatangaje ko yafashe umwanzuro wo gushyira kamera mu biro byose by'inzego za leta. Ni umwanzuro ugamije gukoma mu nkokora abayobozi bigize indakoreka. Ni akagezo k'inteko. Birirwa mu buhehesi na ruswa. Ni akagezo k'inteko. Oya. Mbese Baritazari yaje bino bintu yakoze byise bibera isomo. Leta nyine yahise yikangamo avuga ati ako 400 ni benshi bro. 400 ni benshi. Noneho ibaze abagore 400 nawe afite umugore we. Baritazari bamugiriye. Bamugira iki? Bamugiriyeyo. Bamugira iki? 400. 400 nyine. Nese 400 birakase. Iki? 400. Ariko kumva abantu 400 uri kure wo murongo. Ariko ikiza wenda nako simvuga ikiza nuko yabakoraga mu byiciro. Mu byiciro gute? Bose bose yabashyira ku murongo umwe yarazaga ejo agafura kamwe. Umunsi yayiforaga kamwe. Ejo agafora kandi. Ejo agapfura kandi. Ubyumvikana we nta nubwo ako ntibyanamugoye. Nimugora iki? Kuko yajyaga kugira bose cyari gishimishije ni kimwe n'ukuntu benshi ari abagore. Nk'ubu reka nkubwire. Umucuruzi wo kuri busheri. Umucuruzi wo kuri busheri ucuruje inyama. Abakiriya iyo baje baramugora. Baramugora? Nyine baramugora. Bamugora gute? Ntibamugora kubera ko baza bashaka inyama. Ujya kuri busheri wese agenda ashaka inyama. Nyine icyo uje gufata n'icyo uje gufata. Babizwiho. Ariko ntago ariko akantu wavuze kare abagore bashobora kuba barabwiranye. Kwibanga. Nyine ku buryo buri wese yagendaga yabizi. Ko ntibyumvikana ukuntu umuntu wajya kwa approaching abantu nk'abo ngabo bose ari wowe ugiye kubanza gutereta. Ko burambamo nta ubwoko bubiri bwo kuba umuntu yakora akamaritazari. Hari ubwoko ku giti cyawe kugashaka. Urumva? Warangiza kugashaka ukajya gutereta kugira ukabone. Hari n'igihe kugira ugakore nyir'ubwita kwizanira. Nkeka ari byagendekeye Baritazari. Baritazari bamusangaga muri biro. Barizanaga. Kigaragara cyo nk'abo yakoreye muri biro se yaragendaga akajya kubashaka akabagarura muri biro. Kibyemeza video 400 yazifataga byanga bikunda nabo babizi. Ntaho yaforusaga. Niwe yabyivugiye. Nta muntu yaforusa. Nta n'umwe yigeze mforusa. Akusereka mubwire. Ubundi dore wenda ko waforosa. Wowe waforosa. Wowe waforosa. Wowe waforosa no wasangiwe. Umugore agusanze kuri hoteli, usanze ku mucanga, burangiye wenda singiye kugira leta, ariko buriya hari ikintu mba numva ngo umukobwa agusanze muri ghetto none ko wamufashe ku ngufu kandi yaje muri ghetto, wamusanze iwabo, wamufatiye ku nzira, wiye kwisangiye iwawe araza. Ariko byitwa gufata ku ngufu iyo byagenze bite? Iyo umuntu murusha imyaka oya cyane, none se sibyo? Iyo umuntu akurusha imyaka, nk'ubu ngubu haje umukobwa ufite imyaka 25 afite imyaka 17, oya uri kubyumva? Icyo gihe byitwa iki iyo babafashe? Ibyo ni viole. Viole se gufata ku ngufu ntabwo ari viole byo? Nyine umva nkubwire, buri muntu wese afata ngo gufata ku ngufu ngo ni ugukoresha umuntu imibonano mpuzabitsina atabishaka ku gahato. Wowe uza kureba umusore, ujya kureba umusore uzi ko utari izo inshingano zose utari buzubahirize, ufite ubwenge. Kumva ko umukobwa yaje ibintu bigomba kuba ngo naje ngo naje ngo nje kukuganiriza. Noneho bisa abanyamafuti. Abo bisa abanyamafuti. Abaki? Abakobwa. Ni abanyamafuti nyine. Guteze. Uba wabimubwiye se? Uba wamubwiye ati nuza. Ariko se oya reka mubwire. Turavuganye. Ubashye. Mbimvume. Muri ghetto. Muri ghetto. Murumva? Aba yumva aje kuganira se? Aba yumva aje kugutekera? Aba yumva aje kugufurira? Aba yumva aje kukogereza ibyombo? Mbwira, mbaza. Mubaza ikibazo. Mbaza. Nge ndabizi ni situation zibaho. Nako ni isanzwe. Iyo umukobwa aje nicyo kintu kiba kiri mu mutwe kuri benshi. Ariko ikintu kimwe burana amaze kubona kinavaho n'ibyo bibazo byose. Umukobwa ukuntu aza nabo nyine wagira ngo marashaka kukureba. Uri kumva? Naba bizi kuri bubimubaza. Uri kubyumva? Noneho akagufungana umutwe akabyanga kuvuga ati ibyo bintu ntabyo wari wambwiye. Ntabwo iyo gahunda twari tuyifitanye. Nawe ati waje uzi kuri kujya he? None buriya ngo hari ntabyo wamubwiye. Ngo hari ukwezi kw'abakobwa. Ngo hari umukobwa agiye gusora umuhungu ari muri kwa kwezi. Umuhungu aragatse umukobwa ati reka. Ibintu bimeze nabi. Bimeze gutya. Na gutya umuhungu agiye hanze aca igiti wazaga kwenda iki? Wajyagayo. Wajyagayo. Nimugakine mwana. Maritazari wati Maritazari we bizanye. Umuntu yabaga bize ati ndi mu kwezi cyangwa si inkurimo. Sindi butwite. Hasibura n'abana barimo. Abagore ibihumbi abagore 400 Maritazari yaburamo nk'abana 10. Sha ntago ako se cyangwa nka batatu akabikora biri professional man. Ngicyo nicyo ndi kumva. Maritazari ni umunyakazi. Gusa icyo nzi cyo nuko ejo ngo wabonye ishusho ye. Noneho hari ako umugore uri gugaragara noneho hanje nka 70% gutya akabendo vakadanje. Musama shusho yagiye hanze hano hose. Ku rubuga rwa X abantu bari kuyabimvira. Bari kuyareba. Yampaye. Siko babishyize hanze. Urumva? Umugore akimara kwibona. Akeza kabyo. Umugore akimara kwibona wahise yishyira mu mugozi. Aho nyumvira umwaka ugiye kurangira. Bimwe wavugaga. Abantu bari kugenda. Wagira hari umuntu uri kubategera. Abantu bari gupfa ari benshi. Cyane. N'uwagendeyemo. Ubagendeye mu gihuha cya Maritazari nako si igihuha. Ntabwo ari igihuha. Mu bikorwa. Ni umugambi wa Maritazari Project 2024. Maritazari ni legend. Legend? Nge Maritazari namumanikira amaboko no kuba yarabashije kuba approaching abantu 400. Wenda reka babe 400 ari abagore b'abahinzi, ari abagore b'abamotari, ari abagore b'abashoferi. Tuvuge ngo yarabashutse. Wenda yaba yarabashukishije amafaranga, yarabashukishije. Ariko umugore wa minisitiri w'intebe, mushiki wa perezida, muri top 5 yiwe irarenze n'abandi 20 b'abategetsi. Umukuru wa polisi, tekereza polisi. Ubundi iyo top 3 niyo yatuma Maritazari mumanikira amaboko. Maritazari bamureke. Bakamuretse. Furi baritazari. Aha. Buriya rero ikibi cy'icyaha nicyo. Nyuma kiba nabi. Ikintu cyose ubu se tuvuge ngo byamugendekeye neza. Wenda twumve yuko wenda ni legend ariko ntabwo byamugendekeye neza kuko birangiye nabi. N'abantu batangiye gupfa. Ubu nawe baraje bamugende bamufunge. Bamufunze. Se baritazari nko barazirika. Nta mahoro y'umunyabyaha. Ngaho mbwira, nko baritazari arazirika. Nta mahoro y'umunyabyaha. Umunyabyaha se baritazari yakoze iki? Baritazari yarasambanye. Ese gusambana ni icyaha? Icyaha nyine. Ni icyaha ku Mana ariko si icyaha kuri leta. Iki? Ni icyaha ku Mana si icyaha kuri leta. Rero buriya icyo twamaze kubona nuko wageze mu rukiko. Ibyaha biraboneka. Wagira ngo ibyaha biraza. Mu rukiko hahinzemo ibyaha byawe. Kari akadarapo kabonetse ku ruhande karamuteza ibyago. Igihugu maragikiniramo. Umukuru wa polisi we buriya ubu mujinya nishaza. Rikuvuga ati wa muntu perezida. Ariko se kamubaze. Umukuru wa polisi yemeye ko bamufata video. Yemeye gute ko bamufata video? Ariko reka nkubwire. Umushiki wawe perezida. Buriya ngo hari abagabo bakora ito. Wasanga arageza kuri baritazara agasanga nagasaka. Kavuga ati sha nenda ufate filimi. Ariko abo cameraman hano mu ariko twikorere. Wenda buriya ngo ungaguhe. Hari igihe abantu baba baragize ibibazo buriya by'imibiri. Nako ni benshi babirwaye. Buriya hari abantu baceceka. Hari abantu bacecekanye indwara y'umubiri. Hari abantu baba baricecikiye. Urumva? Nabo baritazari akantu kajemo k'idarapo. Oya. Kuba byanamenyekanye ntabwo byamugwa amahoro. Kumenyekana hari ibindi bagiye kumusaka niho kumusangana ya mashusho. Ya masede. Nyine ari hayo mashusho. Naho n'ubu ntibyari buzamenyekane. Ni rwangendanye. Byari buzamenyekane. Ngo ni 40. Ngafata ku mavuta. Fata ku mavuta ngo bamufashe azira ibyaha. Yazize icyo ariko. Yaziraga ibikangisho akoresheje imbuga nkoranyambaga, guharabika no gutuka. Agashobora kubagira ibigambo byinshi. Fata ku mavuta. Cyane. Aravuga pe. Ngo ntagezeyo. Batariko se kwavuga. Kuvuga ko abizi. Niki kibimutera? Batika tumushakemo ikibimutera. Bazana akakuma gapima ikintu cyiswe ikiyobyabwenge. Ngo babaye bakimukozaho akuma ngo kaba karaturitse. Kamwe kanoze. Akandi gapima kabyina. Gapima iki? Fata ku mavuta. Urabeshya. Sindabeshya ngo Kanyombya amera amenyo. Yewe. Nose no mu rukiko. Ubu kandi baramupimye kiri kuri RIB. RIB niyo yamwipimiye. Ubu ari muri gereza. Ari muri gereza noneho ejo yaraburanye. Yagiye mu rubanza ararusubika. Ejo batise ko icyo asubitse urubanza. Ati banze ko nza nambaye ikote ngo nze ngo baramwa ngo nze nambaye imyenda icitse. Ngo mpamvu urubanza narusubitse. We yashakaga kuza mu rubanza yambaye agasuti. Nose kuki bo bashaka ko yambara imyenda icitse? Kuri yari yambaye. Bashaka kugumya yambaye iyo yambaye akagira. Nose yari yambaye imyenda icitse? Ibyafata ku mavuta tubivuga turi kuri baritazari. Baritazari se n'ibibazo biba biriho arega mwana. Kuse nkafata ku mavuta mugani. Gega nabonaga nyuraho gutya ukuntu ubona utuntu tw'utuvideo. Ngo baramufunze. Kavuga ubwo ni bya bindi byo gutwika by'ejo biraje birangira. Na wa mukobwa. Kandi iki muheto. Noneho ngo ibintu ngo byarifashe bihita byiyube. Cyakuye umwaka ubundi. Kera murabona uri burangira amahoro. Kera ngo abagabo bayaga bazira icupa. Ngo abagore bakazira umunwa. None byabaye. None byariyubitse. Abagore nibo bari kuzira icupa. Abagabo bakazira umunwa n'amatiku n'iki. Kandi mo birahinduka. Ese ubu simeruka? Mperuka gute? Ese kumva biri inshingano z'umugore ziri kuba iz'umugabo, z'umugabo zikaba iz'umugore. None ubutinganyi ubwo buri kuva mbere aha. Ngo hari igihe ngo bazajya bagira, ngo hari igihe bazajya bareba barebe mu rugo ukora inshingano, niba amafaranga yinjira mu rugo umugore ari guhembwa menshi ahita aba umutware w'urugo. None bagiye kujya batora umugabo ahita aba umufasha. Yego. Kandi iryo ni rya terambere, siryo? Ni iterambere nye. Iterambere ni ribi rero. Twihanganishe baritazari. Twihanganishe maritazari. Ni ba baritazari. Ba. Ku bagore be 400. Ku bagore b'abandi. N'uwe wa 401. Ko yabavutaguraga se yari yabo. Ako maritazari none ukuntu asa ntabwo bimusa. Afite uruhara se. Kandi nanjye nahise nekereza abagabo bafite buranga, abagabo bafite uruhara. Bareba ngo abagabo bafite uruhara ku kintu cy'igikorwa. Imana ishimwe ntarwo mfite. Nose wowe ave naho uragera uranga umugabo ngaseka imbohe. Humura ubu nawe hari igihe byazagera ukabona rukasa uruhara urubaye rwazaza naba naratangiye kurubona. Byihore manu ubu turacyari turi impinja. Uruhara naho warukwepera. Ura no kuba umusaza birinze agera mu myaka wenda tuvuge nka 75 gutyo ntarwo afite, abura amahirwe kuko umusatsi urapfuka, umusatsi uvaho n'amenyo arakuka, umuntu ugasanga yabaye manyobwa, amenyo yarakuka, none se umubiri urananirwa, akamenyo aba yarahuye n'akazi. Ni imyaka mwana, imyaka irayizamutse cyane bigenda bihina. Nkuko hari abasaza ukabona yasaje nyine uko yari ameze, umusatsi ni wa wundi nyine nta kintu na kimwe yigeze ahindukaho nyine akazapfa ameze. Ariko hari umugabo w'umukaratika yarafashe yarwanye n'umugore we, bararwana ngo bagisoze, umugore arize tubona amenyo yavuyemo abiri yo hasi. Yamukubisemo urupfunsi. Tutise ko amenyo yagiye, umugore nawe agize ati uzi ko nayo arimo, ese ntabwo wabimenye ko yavuyemo? Ati ntabwo nabimenye. Ese ntabwo wayamize? Ati ntayo namize. Abakaratika yayakuyemo. Yarayafite? Yarayafite mu ntoki. Umugabo ni satani. Yamukuye amenyo aranayasiga abiri. Ntabwo bibaho. Kadushimira abantu badukurikiye. Shimira abantu kabisa. Nihanganisha abantu bari kubura abantu muri iyi minsi. Iminsi byo ni ibisazi. Iminsi ntabwo yoroshye pe. Iminsi ni ibisazi niga pe. Iminsi ni ibisazi. Kwezi kwa 11, umwaka uri mu gusoza, gereza tikitiki. Ariko nicyo ubuzima buvuga. Abapfa ngo ni umunyerezo noneho buri mwanya uri kunyura ukumva umuntu aravuze ngo uzi ko ngo wa muhungu ngo yapfuye, tise wowe wanyura aha ngaha tu se ni igihano Imana yaduhaye buriya ndagufasha. Ariko ubundi urupfu ni rurobanura muri Bibiliya. Urupfu ubundi nuko abantu tutarumenyera. Wa musaza ngo urupfu ni rurobanura. Urupfu nuko tutarumenyera, naho ubundi urupfu tubana narwo. Kubyumva neza buri muntu afite igihe cye. Ahubwo ntabwo tumenyera ko icyo gihe kigeze agenda. Ibintu biraba niko byarapanzwe. Nk'ubu nawe hari kalendari iri mu ijuru. Mu ijuru ahe? Ufite na marayika wawe. Niyo mpamvu rimwe amorera tendency. Niyo mpamvu rimwe uzaba uri kugenda urumva ukabona urenze umuhanda ukikubita hasi, azaba yagiye, ukabona ukutsa amenyo abiri ariko ntupfuye, ugasanga ari uwurenze wundi akaba arapfuye, cyangwa ugasanga abantu bakoze impanuka ari babiri, umwe agapfunda agasigara cyane. Buri muntu wese afite iminsi yandikiwe, ahubwo uko umunsi ugenda ushira hagenda havaho umwe, havaho undi, havaho undi, havaho undi, havaho undi. Iyo iminsi irangiye ushobora no kuba uryamye ukabyuka wapfuye. N'umuntu arenga kuri stairs nta n'urugendo runini akoze agapfa, gusitara urapfa. Ahubwo icyo isomo ni irihe? Dusenge no kubaho ubuzima, ubaho ntuzapfe ejo, ishime ubane na bose amahoro, ishime, ariko ntusesagure ngo ntuzapfe ejo. Kuko hari ukuntu umuntu ahita abyumva atatu. Ngo hari umupasiteri wigeze kwigisha ati ejo ku itariki iyi n'iyi hazaba imperuka, abagabo amasambu baragurishije, barariye wa munsi ntugeze. Niyo mpamvu Maritazari azi kurya ubuzima, sibyo? Baritazari yarya Baritazari igihe yagikoresheje neza. Ubu niyo yafungwa azajya avuga ati naragize shamani narado 79. Ikibazo gufunga ugasurwa n'abagore 400 n'umwe amusura ubu bamugeraho n'ibyo abakoreye batamusura. Icya mbere cyo ntabwo amashusho ari wowe wayashyize hanze, ariko yarafashwe nyine se gufatwa amashusho abagore bari babizi ko amashusho yafashwe. Hari ikintu tumva abagore barabiyahuye yarazitse. Uwiyahuye ntabwo yiyahuye kubera ko Baritazari yagize, uwiyahuye yiyahuye kubera ko isura ye yagiye. Azajya gusura Maritazari ngo bigende bite kandi yapfuye. Inde uwiyahuye nyine uwo muntu basohoreye video yiwe ku mbuga azajya kureba Baritazari ngo babigenze baganire iki? Video iri hanze, amakuru yaramaze kumenyekana. Maritazari ahubwo agiye umugore we so natagira umugore ukomeye nk'uwa nuze uriya umunyamakuru undi bashinjije Sabius wowe usimbuka ibipangu shaka kwisimbuka. Umugore we pe, umugore we uranaramushimye, umugore ni intwari. Iminota yagiye. Turabashimira, kwibuka gukorana twatuntu like, share na comment and subscribe.